yego namwe nicara hano ndakugezayo kuri 100 ndamugeza arahepfu nyishyura ibicere wari ugiye kumuha arancuta ziko ntari mu muheke namukubiseho ndamumanukana ku mabuye ndamumanukana kuri gare kuri gare hari iremera bize abantu babameze gutya bavuba bari kuba bari kwiyamira ndamanuka feruje nsanga noneho hakurya no hakuno hakurya gutya na hano bo babahagare barabahagaritsa ko kanya yego camo niyanura kamera no kugutekerezaho ngewe nari numuntu wamamagara kandi ati ndi mbonye ikiganiro cyawe ariko na amafaranga kugwa mfite ndagushyigikiye nubwa mbere nkanze subscribe kuri channel kuri YouTube nubwa mbere ndebye ikiganiro nkakirangiza ubundi na clickagaho ngenda nkirikaho ngenda kandi ibi byose nabibwirwaga n'abantu biyubashye Imana guhuje n'abantu mu maro Imana guhuje badiaspora biyubashye abanyarwanda biyubashye Mwaje kuna umuntu umupolisi w'ibinyenyeri bingana gutya aramamagaye ngo Rebecca nkarira. Oh. Sibuko uri muntu uki wakuvugisha ngewe. Ndabakunda nkonwa ndabakunda nkonwa ndabakunda nkonwa. Yari kombia God Bad Boy Shata kula believer champion most conqueror for you the teacher the preacher conductor vibrator kaboom fire I'm Mr. Dreams the top baddest the top connector the true monster the true hustler the humble man the most unusual guy the motivator the extravaganza a number one rapid test boy I live the life I love and I love the life I live the top shatter baddest beautiful Rebecca hard worker mommy Rebecca Ya. Turakwakiriye kuri Agatv Channel none. Urakoze cyane ndabishimiye. Meze neza. Urakomeye? Ndakomeye. Imana hari ibyo yakoze. Yego. Tugarutse mu kiganiro ni igice cya kabiri cy'ubuzima bwa Rebecca tuje gushima Imana, tuje gushimira abantu mwese mwagize icyo mukora ku buzima bwa Rebecca. Abenshi muri mwe mwatwandikaga mutubwira muti dukeneye kumenya aho gahunda za Rebecca zigeze. Ndagira ngo mbanze mbasomere zimwe muri comment nkeya ziri hano ku kiganiro cya Rebecca ikiganiro cyakunzwe n'abantu batari bake abantu benshi cyane ni ikiganiro kimaze iminsi 8 kimaze kurebwa n'ibihumbi 131 ku rubuga rwa YouTube umva icyo kintu a human being or a person from nowhere from utari umuhanzi utari umukinnyi wa comedy utari umukinnyi wa filme from nowhere akaza agakundwa n'abantu mu rubu buryo bungana gutya ni ibintu binini ni ibintu bitoroshye tunagushimire cyane abantu baragukunze bakunda akazi kawe ni ikiganiro gifite comment 1,300 abantu 1,300 n'imisago baranditse bandika ku kazi kawe ko kunyonga igare cyangwa se kunyonga kazi hanyuma hari message nkeya yashaka gusoma kuri kino kiganiro mbere yuko dutangira gahunda yo gushima hari message z'ingenzi nka zinga nshaka gusoma kugira ngo ubone ko abantu bakunze bagukunze kandi bishimira ko waratinyutse ukajya mu kazi abandi batinye yego ndagerageza gusoma message nka zingahe zibanza harimo iyo witwa mbega umugore mwiza njye mbona yitwaye ne twitwaye neza twamugurira moto uraza kugira ikivuga kuri hano ba comment abandi bati Rebecca DC twariganye yahoraga n'ubundi yishimye DC no mu ishuri yaratsindaga cyane Imana imwagurire imbago pe agere ku musoje Safina uramuzi yego niragire Safina mwariganye mwiganye he muri primaire wabaga wakangahe Rebe mu wa gatanu primaire nabaye uwa mbere
niho honyine wibuka se niho oya wenda niho wibuka wabakubise uba kubwire niho hantu honyine nabaye wa mbere ahandi hose naratsindwaga inyuma ariko yego ya no muri P6 natsinzeho ibihembwe bibiri cya leta nabuze amanota bibiri ngo wuzuze se cyangwa oya ngo njye muri secondaire ya leta. Oh, okay. Hari uwitwa Damascene Ndori ati akantu nkunze ni aka nta wundi muntu uziko ndi umugore uretse umugabo wanjye. Ndabikunze cyane tera imbere Rebecca. Izi ni message nago message 1300 nazivamo izi ni zigenze ziri hafi mbashije gusoma ariko kugira ngo umenyeshe ko abantu bagukunze Rebecca. Kandi izina ryawe ni mbonye umugisha nizere ko umugisha wubonye. Narawubonye mwinshi byaranandenze ndanabashimira cyane. Turaje mu kanya tubirambure hanyuma ndagira ngo tubwire ukuntu wiyumva. Uburi yumva gute nyuma y'ikigano dukoze kimaze iminsi 8 ariko kimaze gukundwa n'abantu kuri uru rugero kimaze kugiriraho umaze kugiriraho umugisha umaze kugira ibyo ubona uri yumva gute byarandenze cyane narishatse se ni Rebecca wo mugakenye ni Florence wo mugakenye uwa peke ariko banzura ahantu wicaye by the way twicaye muri office ari muri Kigali hate babwira ahantu wicaye hehe wicaye mu gace kitwa gute Kigali eti we tano ya gatatu. Ukuzamuka byananiye. Wicaye Kigali heti muri etage. Yaga. Ugiye kudutera story y'ukuntu winjiye hano n'ukuntu wahageze n'ukuntu wayobye bitubwire ntutubeke. Byagenze bitewe ngo ubundi ugere hano. Tugira udukoryo, tugira udukoryo tumaze kukubaho. Oke, murakoze. Kubera ko nagize ikibazo cy'abantu bamumagara ashaka kuntuburira ashaka kunesha umutwe ya uriya papa nawe yaramamagaye uyu wiyi ofisi turimo gukorera muri ofisi ya hano etaje ya gatatu niho maze kumpamagara arambwira ati bakunze ikiganiro cyanjye barashaka kunshyigikira naramusubije namubwiye ngo hayi hero ndangije ndamubwira mva rero mwawe nkubwire niba nawe ugiye kunesha umutwe mumbabare rwose ntabwo nari nzi ko akomeye gutya ahari ndabizi ari kunyumva ambabare ntabwo namusuzuguye naramubwiye niba nawe ugiye kunesha umutwe nabonye umudiyasiporo nyiyemera hano urumbura mu kazi akagare kanjye nsiga nkabikije nitwo maze gukorera ndadutegesha ngeze mu rugo n'ibyaye yanyemereye si yabima numva arambabaje numva nanze abantu yego gusa n'abanshyigikiye benshi cyane nabonye urukundo rw'Imana mbona urukundo rw'abantu numva birandenze utaragera yaje kumpamagara utarageraho ndashaka kutubwira igikoryo cyakubayeho kugira ngo ugire muri iyo ofisi yego yeye kugarukaho yaramvugishije ya nababarire rwose nabanje kumusuzugura ko nari ndakaye kuko abantu bari kunkiniraho ambwira ngo ngo nimba ari Kigali hate rese mba mpamagara umugabo wanjye tubaza Kigali hate turahazi arambwira ngo arahazi none se kugira umuntu ajyeyo anyura hehe kuri convention aho nari mpazi ariko Kigali hate ntabwo nari nyizi yego ubwo naramuganirije ndamubwira nti uyu mugabo umeze na gutya na gutya ambwiye ibihinga ashaka kumfasha uyu muntu ntabwo yafasha njyewe okay yagumye kunganiza n'umutima mwiza ambwiye ati ihangane ubwo abantu bagutesheje umutwe n'abantu bagutuburiye njye ntabwo nzanwe no kugutuburira njyewe ndifuza kugufasha ukazaza nkorera aha naha ambwira amazina ye ambwira naho akorera ngo mbajije umugabo wanjye nsangana za strawboard nababwiraga zirimo bahubatse dore izina ni muhanda zirimo nukuri nasanze aziranye n'abantu twakoranaga babiri kugera hano rero naraje bateze moto ngwino tu nako naje ntiyizeye wumvaga ari nawe ari umutungo wa Kigali eti ntabwo nari nyizi nageze hano ngeze hari ku muryango turavugana kuri telefone ndanasoma hariya mbona waje wambaye gutyo reko uza kumureba waje wambaye gutyo naje nambaye gutyo uraza kudusobanura n'impamvu urimo gukomeza kwambara gutya cyane hari abantu urabonye muri comment bavuga ngo turimo turatubura ngo ni prank ngo umuntu ntabwo ari umunyonzi ngo ibiki ngo none se ngo kukinga ahora yambaye gutyo
ntibakamenye ko ari umwambaro w'akazi. Komeze twibwire. Waje kumureba wambaye gutyo. Nje naje kumureba nambaye gutyo. Nageze hara hepfo. Na imyenda nayambaye ngeze hano hepfo. Ntago naca mu mugi nambaye gutya. Akini imyenda yange y'akazi. Ko yambwiye akashaka kumfasha nk'umunyonzi. Iyo nza nambaye kundi kuntu ntago yari kumenya. Ariko kwa kumugeraho nambaye gutya. Byatumye abona wa munyonzi yabonye hahandi. Ndeni yahagaze hano ahita mpamagara ahita abwira umukobwa ati bwira uri yumeze kuriya. Iyo nza kuba nambaye kundi kuntu ntago yari kumenya. Ati mubwira umuzane. Reka umukobwa azanzane. Gukingura birananira. Gukingura hehe? Arahe faraha. Bakanda buto. Ngo bazamuke muri esikariye, bazamuke muri esanseri. Njyewe nari menye, ziriya esanseri zo kwa Rubangurana zigiyemo, ako zo ukandagira kuri kamwe ukakagumaho, ukagumye ukazamuka kugera aho ugiye. Reka nzagere hano roho mbona ngo bakanda imibare. Ntabwo nari mbizi. Nagize amahirwe w'umukobwa, umukobwa wananzanye ndamusuhuje, none ubu nabimenye nakizana. Ndanamusuhuje cyane, yanyeretse urukundo ntabwo yanyiraseho, ngasuzugure ko ndi uwo mu cyaro ariko Imana imuha umugisha. Yaranzanye nzamuka ndi gutitira, mbura aho mfata. Watekerezaga iki? Ukinjira muri esanseri kwanza, ukinjiramo bwa mbere, uvuze ko wowe wagenderaga kuri ziriya zino zinuza z'ama steps nyine ku buryo uhagarara mpaka kakugeza. None ugiye muri ya yindi mujyamo muri ba batanu cyangwa muri bangaye, mwahuremo muri bangaye kwanza muri twari bane. Oya twari batanu. Wiyumvaga gute? Umwe ari buri ruhande, undi ari buri uru, undi arahagaha. Njye mburaho negamira. Uhagarara mo hagati se? Ndahagarara bitangira kugenda. Nkumva ndi kugenda nkasusumira. Nasusumira nkamwe umukobwa, abantu twari kumwe baransetse. Ndavuga ni se tugeze ku mbona n'ubundi turi hahandi twari turi. Ngo hoya ngaha tugeze ni mu yindi nzu, nawe yaje yisekera mama. Ewe nuko cyakora nk'Imana, nubwo nazaga ndi no kumpamagara ku telefone. Zino nzugi zaha nazo kuzikingura ni danje. Ntabwo umenya ukuntu ukingura ariko. Ndamushimira ko yahise aza kundeba, ndanamushimira ko yanamano yakageza hasi. Ari amazi ameneka, none aramubwiye ngo aro ndi ku mazi ari kumeneka. Hari ahepfo, ari hasi. Yewe abantu bari aho hafi numva mbona baranoshanye, numva umujinya uranyishe. Ariko yaranyubashye, ndamushimira cyane. Oya humura, humura. Aro ni ku mazi ameneka. Hano Kigali yicarana amazi ameneka, mujye muze muhare. Nararanguzaga amaso nkabona inzira ni ndende. Nubwo twabikubwiye, ni mbonye umugisha Rebecca, turi kumwe nawe kano kanya kuri TV show. Ni ikiganiro cya kabiri dukoranye nawe cy'ubuzima bwe, uko yatangiye ubuzima kuva mu karere ka Gakenke, kwimuka bakajya kuba Ikibungo. Ni Ikibungo? Muri Kirehe? Muri Kirehe bakaza kuhava bakagaruka kuba i Kigali. Atubwira uburyo ari umumama w'abana babiri, atubwira uburyo afite umugabo, ubu ngubu afite umugabo kandi bakundana cyane. Araza kutubwira ukuntu muri ino minsi babanye nyuma y'uko yamamaye, kuko ubu yaramamaye. Umva, umuntu witwa Rebecca yaramamaye ku rwego. Hanyuma uyu munsi twamusuye mu rugo, hahandi ku ivi, ku kirenge no ku gituza. Aya ni ku kibuga da, ariko no ku gituza harahari. Urumva? Ariko ni kure. Hari video, hari video muri buze kubona arimo adusobanurira, asobanura ubuzima bwa hariya ku kirenge, ubuzima bw'aho atuye, urabyumva? Adusobanurira ukuntu arimo kwiga moto muri ino minsi, ukuntu yumva adakwiye kuguma ku igare gusa, arimo ariga moto kandi noneho murimo muraza kubona muri video, araza kubyivugira, muranabibona ko ari ibyanyabyo. Mu kanya rero muzajya mukomeza kubona ayo mashusho, turaza kugira igihe cyo gukina ayo mashusho ukwayo, uko twamusanze mu rugo, hanyuma uko yatwaye imashini tugeze hano hejuru za Norvege, kuko twirirwanye nawe by the way guhera mu gitondo turi kumwe nawe kugeza aya masaha. Ubu tuvugana turi saa cyenda na 27:27, twahereye mu gitondo saa mbiri turi kumwe nawe. Tumufata amashusho y'ibyo arimo, arimo ariga kwiga, arimo ariga gutwara moto.
n'imodoka yo murabizi byo ko cyangwa ngo gifite akibitseho mutagirango naho ndinsibika na abo nyimara ama video turi buze gufata umwanya tuyabakinire gaza gusaba Valence ayabakinire kwanze reka banza yabakinire abanza yabakinire Rebecca baha karibu ku kirenge ku ivi no kugikihariye kukibuka Hanyuma nyuma y'ayo ma video tuvuye mu rugo aho Rebecca yibera n'umugabo we ndetse n'abana turahita twerekeza Norvège cyangwa se ikarama aho bigira imodoka hari n'ibindi nabyo agomba kutwereka zira mashini ukuntu yazikoreshaga ukuntu yazitwaraga n'ibiki byose nabyo reka dufate umwanya Valence abanze abashyira ayo mashusho mubanze mukurikirane urugendo rwa Mbonye Umugisha Rebecca muri iyi minsi ibyazi ibyo yagezeho ibyo amaze guhabwa byose reka tumuhe umwanya hanyuma twebwe turagaruka mu kanya n'ikiganiro cyacu n'ubundi dukomeza kugana na Rebecca tumenya byinshi amaze kwakira ndetse nabo ashimira bamaze kumufasha murakoze nitwa Mbonye Umugisha Rebecca aka Florence Gakenye wa Peke nejejwe no kubasuhuza nejejwe nuko munkurikiranye ndumva nishimye ndumva nongeye kubasuhuza ndabapepeye cyane ndabakunda mwarakoze kunkunda narabibonye aha ngaha ndi naho nkorera bayita Kabuga ku gasozi haruguru ni ku isoko hano hari agasozi kamanuka niho nkorera ntwara abagenzi mbajyana ku kirenge no mu gakenyeri ahandi tubajyana ni mu makaritsi ndabashimiye cyane ndabakunda murabizi ndashimira na kameramani wongeye kugaruka kundeba ku kazantu nkorera iri ngiri ni igare ryanjye iry'umuterankunga yamaye n'iri ngiri ngendaho iri ngiri ni rya rinini nari mfite mubi murabizi ndabashimira cyane kandi ndabakunda cyane thank you Amanura ni ngenda mutwa. Ego koma. Bangu kana ngwitwarire rat. Akirase. Uno twigendera imana. Buretse mbanze nka. Na basongo ari mbarusha. Yuhu. Yuhu! So barababonaga batwara koko kandi mpari. Ekarik. Ayibariramo naje nje. Mani nuko watsuzugura ngenda narenze mana. Mbizi ko nkubiye. Yola. Bebe. Tumye ngonga ndagashu hey ngewe nyena hasori nganda hatere murakoze cyane umugenzi mukuye ku gasozi muzanye hano bahita mu gakenyeri ahangaho kuhagera umugenzi abari ijana bagiye kunyishyura noneho leta njye no kubereka ku kirenge ngewe nuye ku ivi nababwiye ko nuye ku ivi ariko naha ngaha bagenda turagera ngo nihagarukiye hano kuhagera ni igiceri cy'ijana ariko kugera ku kirenge ni ibiceri 300 kuko ho harimo akagendo none tugera ku kirenge nakomeza mbereka no ku ivi umeze mbereka no ku kibuga kandi abakunda cyane mwae Nakoze cyane.
genda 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 hano tugeze niho ku kirenge hano ni ku hano niho bita ku kirenge ngubu ngiye kuzamuka mitengera hararuguru niho bita ku ivi ku kirenge ku ivi ku kibuga niho tugiye izere ko mukunkurikira neza tazagiye umuntu uza kunsura akayobo sawa urakoze cyane mwa ndabakunda cyane ndabakunda cyane bana bange Kutimaringa kuhetswe n'umugore kutimaringa kuhetswe n'umugore urumva bitagushimishije wowe eh wowe kuhetswe n'umugore ntago bigushimishije tayari ni ukwiga amategeko y'umuhanda nkashaka nkashaka perime ya A ubwo ntwara moto ariko nta perime ya A mfite ndabakunda nkonwa ndabakunda nkonwa ndabakunda nkonwa yesa birimo murakoze ndabakunda cyane hano hantu ngeze ni kwivi ni naho ntuye nuye hano hepfo gatoya manukira hari imbere gatoya nkahita ngera mu rugo akino centre yanga bayita kwivi na kare nababwiye ko tuvuye ku kirenge hano tugeze ni kwivi tugiye kuzamuka tugere no ku kibuga ciao ciao mwe turagiye ku tugiye ku kibuga nababwiye ko hano ari kwivi twagiye kibuga nahageze nahangaha bita ku kibuga kandi hari ni ku kakanze yende ngere ku kagari oya ambanze ngere hano ku ivuriro aha ni ku ivuriro aha ni ku kagari abanyeshuri bahakinira kigo cy'amashuri dore ngiki hariya iyo bagiye muri pose baza gukinira ku kibuga inshuti zanjye munkurikiye
kibuga. Okay. Abanyeshuri bahakinira kigo cy'amashuri dore ngiki hariya. Iyo bagiye ku bagiye muri pause baza gukinira hano. Murabona ko hari n'amazamu. Baza kuhakinira niyo mpamvu bahise ku kibuga. Akomeje nahereye kare mbabwira ko ntuye ngewe ku ivi. Ubu ngubu nari nzamutse nje kubereka ku kibuga. Umuntu uzaza kudusura azaza atayobuza. Uzakora iki ko nagiye kuvuga. Uzakibona ikirenge. Uzakugere ku kibuga. Murakoze ndabashimiye cyane. Ndabakunda cyane mwanyeretse urukundo numva nanjye ndishimye byarandenze nukuri imana w'umujuru zabaho umugisha mwinshi cyane mwinshi ndashimira abaterankunga abamfashije bari muri Amerika abamfashije bari mu Faransa abamfashije bari mu Burundi nukuri nabonye ukuboko kw'imana ndashimira Tadeyo uri muri Amerika yangiriye neza hari n'undi mufatanyabikorwa umuterankunga nabonye uhariye Kigali ntifuje kuvuga amazina ndamushimiye cyane nawe yangiriye neza abandi benshi baramfashije bari mu ntara zose mwaramfashije mwanyeretse urukundo numva biranshimishije nanjye numva ndishimye ndavuga ni ndagaruka mbashimire gusa umuntu umfasha ajya yihangana ananyandikire tumenyane kugira ngo tujye tuganira umunsi ku munsi ciao ciao I love you mwe. Ndakoze inshuti zanjye ndabakunda cyane ya nababwiye ko tuvuye ku ivi no ku kirenge no ku kibuga twaje gukomezanya na Yago arambwira ati tugende ujye kunyereka wambwiye ko ufite perimi ya F tugende ujye kunyereka ako kamashini itwara ntabwo nkazi maze gukata rero ndamwereka ukuntu ngatwara akagira umunyenga mwinshi ndi kumva nakagumamo nuko umwanya tubanye mutoya ariko ndabakunda cyane nakangaka urazamura ukamanura ukariyegereza kakiyaka
Bese ni keza cyane. Ciao ciao. Yes, nyuma rero yo gukomeza kureba uko Rebecca ubuzima bukomeje kugenda buhinduka nibyo azi, nibyo ashoboye. Munyemerere tumuhe umwanya kuri ya GoTV Show umwanya urambuye adutangirira tubwire guhera ku munsi wa mbere tumufata video tukayishyira kuri Instagram numvise amakuru ko wahise ngo karaga abantu raundi hari ya hantu twakoreye ikiganiro wese ubagurira bose wowe harahiye ariko nawe uzi gukorera umugisha iyo ubonye umugisha uhitugabana nabaye amagi n'ubunyobwa n'agafanta tubyina umuziki we mama keretse bigarutse reka dusubize rero filimi nyuma gatoya dusubize inyuma gatoya uva ku muyumbu uje nigari nikure siko wavunitse koko rebe akugura binyibukije ko kugura bizanya kwe ndagira ngo rero kugira ngo abantu banaze kubona ko ibintu byiza bivuna ibintu byiza byose biravuna tugiye guhera ijoro twavugana kuvuga uti nkugira ati mu gitondo kuza ejo saa 8 uzaba ungezeho ahanaha dukora ikiganiro ukuntu wiyumvaga video imaze kujya kuri Instagram utubwire ibyahise bikubaho ikiganiro kimaze kujya kuri YouTube utubwire n'ibyahise bikubaho kugira ngo dukomeze buri wamuntu wo gushimira abantu okay murakoze cyane ndabashimiye ndabakunda byimazeyo n'umutima wanjye wose buri muntu uzi ko nshyigikiye nabonye message nyinshi cyane nibwo bwa mbere abantu bampamaga guhera mu cyo kugeza nimugoroba bankunda ntakunditse bankunda ntari uwo gukundwa ndabashimiye cyane mwamaye agaciro karenza ko nkwiriye urakunditse humura warambwiye ati ejo uzaza nyimara kukwandikira kuri Instagram nyago ntaravuga kuri icyo kintu ndumva hari akantu gatoya navugaho kukwandikira icyamamare ngo ndashaka kuzamfasha njye ntabwo ndi icyamamare njye ndashaka kuvuga oya nyine uri yago ariko ndi kuvuga abantu bose dufata nk'ibyamamare kujya kumwandikira kuri Instagram kujya kuvuga ati muhamagare azamfashe njyewe mbanze mvugeho gato y'ukuntu nabigenje hanyuma nkurikizeho urugendo rwo kukugeraho yego njyewe umuntu nkunda nkurikirana ndamufollowinga nkakanda subscribe yego narangiza video washyizeho muri message 20 za mbere comments za mbere 20 za mbere haba harimo iyanjye yego nabona hashize igihe zino gukoresha ku mbuga nkoranyambaga akenshi riba rigenda rizwi kandi mpamya neza ko message 20 za mbere abenshi bakunda kuzisoma nyuma narakwandikiye nandikira n'abandi abenshi baranyihoreye ndagushimira ko wancubije waramaze kunsubiza numva ntibibaho numva sibyo urambwira uti mu gitondo uze ejo saa 8 wampaye saa 8 uzaze uzane n'igare ryawe kuva ku muyumbu n'igare mosherami ntabwo wabyumvaga ubwo rero njye warambwiye ngo ukorera ikabuga nkumva ni ikabuga ko kuri sinigeze menya kuva kure hangana kuri umva bajya bavuga ngo icyo umutima ushaka amataguranwa itaje kabisa narahagiye igihaha cyaratse nanyweye macupa abiri y'amazi mpagaze ngeze aho nari gutwara igare navuye hariya wabonye n'igare ndarisunika nambaye gutyo yego kandi nageraga mu nzira abantu kubera kunkunda bakansaba lift nkabatwara ndagaserera ikabuga nambaye gutya abamotari bakandangarira moto zikandangarira imodoka zikandangarira ariko kubera ko nari nzi ko ngiye kwa yago nari ndi kugenda kuri kibuno mpamaguru nararyagisereye murambuti yaje nkahagarara nkakurikiza amabwiriza bagahaguruka nkahaguruka bagahagarara nkahagarara ndaryagisera 15 12 iza 12 nabanje kwicaraho gatoya numvaga ndushye naze kuruha iza kuri Kigali Parents ndukaho gatoya ndazamuka ngeze hari akimirongo urabizi ko hamwe bahageze santsenike nararisunitse kugira ngo nta devia bakamubona ndi kugendaho kandi bitemewe ariko mu mategeko y'umuhanda bavuga ko igihe igare uri kurigendaho urisunika wemerewe gukurikiza amategeko y'umunyamaguru urisunika utaririho urisunika yego ubwo nahise nca gutyo agahanda gahinguka kimironko ariko ni santsenike kuba ari kuza ndarisunika ngenda ndisunitse nageze kimironko njyaho
ndarivudukana ngeze kimironko abantu banyonzi baho baranyishimira babazi ko nje gukorera aho ngaho umva ikintu nakoze ni iki naragiye ngeze hari ya kimironko uri kubabona kimironko ku isoko nese mbona umugenzi njyana kuri Regina Pacisse ndamugurukana mugeza aguhangaye yaranyishye ndamuga nti mburi yayo kumugaruro namwe nigendo zanyishye ubutaha wow ndagaruka wari excited wari ufite excited warambiye ngo rero ngo hari ahantu nganye nguze saa 9 kandi wambwiye saa 8 na 4 n'icyo wese umva ari nchigaje iminota 30 ngo nkugereho kuko ngiye yo kuva hariya kugera Sonatube ni nk'iminota 15 uburambiye ngo hari ahantu giye ndavuga ne byamamare narabivuze noneho nabantu utaransubije none uyu waranyahagije nge no gusubirayo nese nitwarira abagenzi hariya baranyishyura abandi batwarira ubuntu kubera ukuntu banyishimiye ndagenda ku gahanda no kuri karaganda kamabuye narushye mbaza umunyonzi ni kugera Sonatube nangahe arambwira ngo ni 5000 500 yose 400 urayafata bwo ndekuvuga nti ndeba hana kagare kange ngacumbikisha antware ahangeze nari narushye cyane yego ngo ndamwari 300 nago wayemera cyangwa 400 ngo reka reka ubwo nange burayi nkunda kugira akantu kagasukari ukuntu kanzamukanye mita mfata n'umugenzi yaragiye gutwara ndamutwara ana mumpa yishinyi ngo eh ngo akira ngo jyana ngo turebe ko muri aka harambuti yaje nyinshi cyane n'amamodoka n'amamoto yemeze gutyo namwe nicara hano ndakugeza yo kuri 100 ndamugeza hari ahepfu nyishyura ibicere wari ugiye kumuha arancuta ziko ntari mu muheke namukubiseho ndamumanukana ku mabuye ndamumanukana kuri gare kuri gare hari iremera biza abantu babameze gutya bavuba bari kuba bari kwiyamira ndamanuka feruje nsanga noneho hakurya no hakuno hakurya gutya na hano bo babahagare barabahagaritsa ku kanya yego ncamo niyanura n'umugenzi ndamukomezanya nguri zira feruje zindi ubwo naho nago ubwo biri kugenda biba saa 8 n'igice ndamukomezanya ndamujyana ngeze imbere ho gato abantu barandangariye igare riranyobora ikinyabiziga buri yurangaye gukijisho rimwe gatoya igare reka rizanyobeho gato rigegere borodire ndashimira n'Imana yandi nzimanuka muri kaburimbo ibyumva iri muri mwijuru narakaryamye miragurya nyine ikinyabiziga cyane cyane igare cyangwa moto wenda ku modoka ntabwo mbizi ko ntabwo nigeze nyitwara ariko moto cyangwa igare hari ukuntu iyo ishatse guta umuhanda gato umera nk'uwihengetse gutya ukayigarura ukagarura ikinyabiziga weho ugahengamo gutya kandi mfite umugenzi muri kaburimbo abantu bumve risike ziba ziri muri kano kazi ariko bajya bavuga ko nta munyonzi upfa ubwo uraza kubitubwira niba ari byo nta munyonzi upfa kuko nari mpfuye yego wiseka mbabarira wiseka naravuze ni imana nta munyonzi upfa naravuze ni imana urakoze kongera kunyereka ko basi ijisho ryawe rindiho narakaryamye ndihengeka n'umugabo kandi nari mpetse umugabo ndihengeka mbona rigarutse muri kaburimbo ndavuga ariko mana we nzigare koko twageze imbere mpita mukuraho abwa ko yari ageze ahagiye aranyishyura aravuga ati wa mugore we nakwizeye ariko twari dupfuye ariko uri intwari numva ndongeye ndakomeye nahise manuka byaba bibaye saa 8:50 ubwo naguhamagaye urambwira ngo ugiye kuhagera ndamanuka ndazenguruka ngeze muri rompuwe noneho umujinya wari waza nuko nibutse n'ukuntu nari ngiye gupfa none narakaye abantu bakanyamira barakugonga abantu aho barimo ibimodoka byinshi cyane bituruka mwagafunga feri gakandagira ku gaferi kandagira ku kariro gaferi karekura gaferi karekura gake gake roranti hari utagiye roranti wawawe cyangwa bakakugonga nahagaze hariya ndahamagara ntiwanyitaba mbona unyohereje nimero muri mesaje mpamagaraho ndanabigushimira nahise numva ngize icyizere ko nibazaga ahantu ngeze n'ukuntu nananiwe n'ukuntu ngiye gusubira mu rugo numva birandenze nahise muhamagara niwo nimero wampaye aranyobora ndamanuka none ikintu cyambabaje ahantu twanyuze turi gutaha ntabwo ariwo twanyuze nza
Je buryo narakunyeze ndamanuka nambikira hepfo ngaruka gutyo. Kumbi waciye kure. Kumbi nahita nagomba guhita ngibumoso bwa bwa rompwe. Yego. Akaba ariho manukira. Waciye kure. Namanutse ijya hepfo abariho nambikira. Ndarisoringa nageze iwawe umutima watse. Niyo mpamvu buriya nabonye nkubonye ndaguhobera birananiza ariko abantu nyine nabonye baratekere barabivuzeho wari ufitira ari ukuntu babishaka n'ukuntu babitekereza ko ngiye nababwiye ko ngiye comment mbi nyiha gaciro gakomeye cyane n'uwayivuze arakoze wari wana barabuye bakwira ko iyo bagusetse nguye ngo bikomeze niyo bansetse hanyuma rero urugendo ugiye kudusangiza ibyakubayeho nyuma y'uko video igeze kuri Instagram ko video yagiye kuri Instagram yarakunzwe cyane musomeye comment ziriho nakwereka nakwereka ukareba abantu bamaze kuyireba ni benshi cyane ira video ikigeraho niki cyahise kikubaho imasegonda 10 nari mbonye message y'umuntu 20 ese mfata abatipe baraho ngaho mbakaraga amakantu nese mfata umukogo wari uri kuri kese yego muha 10,000 urabanza umutamu namutaye nashize 10,000 umuntu wese uraho umuzamu umuki wanyoboye dufata akantu nk'amazi ye baba we ndavuga ariko ibi ni ibiki baranseka ngo urumugore wo mu cyaro ngo n'utwo baguhaye uratuduhaye ntago bansetse byaraba bese nimba byaraba ari ukubako nabyita kubakora ku mutima ntago mbese bumvaga ko nabikora video ikigera kuri Instagram uba wakiri 2020 uhitugurira abantu mwumva ukuntu abantu bazi gukorera umugisha nakuye 10,000 mbishyira hara kuri kese turabe uraho wese akonsoma uhitugurira abantu wow nyuma y'uko ikiganiro gisohotse rero niki cyahise kikubaho ikiganiro none twakoze ikiganiro cyakunzwe n'abantu benshi cyane nabonye amafaranga wow mafaranga menshi Wow. Narayabonye nyemuri bibazo nari mfite n'akadeni kuri mokash wajya mu nta muntu ujya uvugisha ukuri kuri mfunga imbere ya kamera nari mfite deni rigiye kuri mokash 47,000 ndayishyura arashiraho mbona n'ayandi umuntu ahita amamagara ako kanya urumva igare rishyashya rigura ngahe yitwa Tadeyo aba muri Amerika ndamushimira cyane abo uzajya wibuka amazina turaza kumushimira Tadeyo tumushimire Tadeyo ndamushimira kuri mbonye umugisha rebe cyane naribonye iryo joro yahise nshyiraho 150,000 na wow. nanjye nabyutse njya kuri teranyisha ndi mugejo ndi kugendera muri nani message dundi 2010 veni sengani eh. wow. abamamagara uzabantu bamamagara ba yema wowe guhera mu tondo kugeza nimugoroba ukongera bugacya message banyandikira twagukunze ikaniro byawe ni byiza toka bega abantu na n'uyu munsi me aba usizi igiganiro igihe kimaze yego kimaze iminsi 8 na n'uyu munsi n'uyu munsi uracyakira abantu uracyakira amafaranga uracyakira gufashwa uracyakira kugira neza ku Imana ndacyakira umuntu umbwira ngo mbonye ikiganiro cyawe ndagukunze aba mama biyubashye n'aba papa biyubashye n'izicuti Imana yamaye nicyo nyishimira ukumva mama aramamagaye ngo nandi kumwe ngo ni ngo ndi umugore wa wa mugabo waguhaye amafaranga ejo witwa gutyo ye baba we mwumva biranshimishije cyane ariko ntabwo turi buze kujya mu mubare w'abantu bakohereje amafaranga tuvuge ngo ni benshi buri muntu ngo yakoreje ariko wabivuze uti noherejwe amafaranga menshi kugeza amagingo ugiye kutubwira ibindi bintu bitari amafaranga wakiriye uvuga uti ibi ni ibintu nakiriye kubera ikiganiro okay ibindi bintu nakiriye wakiriye igare kuva kwa Tadeyo eh no hara no papa wa hano nawe yamaye igare mbere yuko agira ikindi kinanekerezaho yabanje kuguha igare yamaye igare rishyashya ubu ngufite abagare abiri mashyashya na byari ndi ryanjye wow ku mashusho abantu mukomeze murebe mura ibyo Rebecca arimo kuvuga bari kumbona ntabwo ari barimo barakubona ibyo Rebecca arimo kuvuga ntabwo arimo kubeshya bose wa hano abaguhaye igare mbere yuko agira ikindi kintu abaguhaye igare yamaye igare rishyashya nawe arambwira ati akira rino gare nubwo ufite irindi uzi ikintu gitangaje uzi ko abantu benshi bambwiraga ngo mbese igare rigura ngahe nkamubwira ngo igare nararibonye
niba yaratugiye no kuringurira agata amaveni ako nacyo ndabashimira ikintu cya mbere no kugutekerezaho njyewe nari n'umuntu wamamagara kambwira ati ndi mbonye ikiganiro cyawe ariko nta mafaranga kuko wamfite ariko nta gukunda ndagushyigikiye n'ubwa mbere nkanze subscribe kuri channel kuri YouTube ukumva umuntu arabikubwira n'ubwa mbere ndebye ikiganiro nkakirangiza ubundi naklikagaho ngenda nkirikaho ngenda kandi ibyo byose nabibwirwaga n'abantu biyubashye Imana yaguhuje n'abantu mu mumaro Imana yaguhuje ba diaspora biyubashye abanyarwanda biyubashye mwagiye kunabona umuntu w'umupolisi w'ibinyenyeri bingana gutya arampamagaye ngo Rebecca nkarira Sibuko uri muntu uki wo kuvugisha njyewe wahitaga bibika story y'umusururu ukuntu wari ucuruza ubushera nahitaga nanayo nahita mpita nanabimubwira avuga ni wose afande ntago wakavugishije njyewe ntago wakabonye n'umwanya wo kumvugisha tukavugana ngo buretse nitabe bosi akongera kamamagara yago byaranshimije mba bimoze ku mutima numva bira mbese numva bine emosiyo ndavuga ni gusimana n'urukundo Imana n'urukundo dushimire abantu mwese muri diaspora mwagize icyo mukora ku buzima bwa Mbonye Umugisha Rebecca narabibasabye mwarakoze kubikora Imana ibamere umugisha narababwiye ngo ntimunkoze isoni n'ukuri ntabwo mwigeze munkoze isoni aba big energy mwese ahantu muri ndabashimira cyane abantu mwese mukurikira Yago TV Show ndabashimira cyane mukomeze mukore subscription kuri Yago TV Show mukore na subscription kuri Yago Pondat Yago Pondat tambuka imiziki hanyuma Yago TV Show igatambukaho ibiganiro so mugende mukore subscription kubera ko tubafitiye indirimbo yitwa ibyo birabareba turayibaha vuba ahubwo tuzayibaha ku munsi wo kwa kane sejo ari munsi ndituri kwa gatatu ubwo itangaza umuryumviye muri kino kiganiro ejo tuzabaha indirimbo yitwa ibyo birabareba ni indirimbo iri kuri album yanjye ya kabiri mukore subscription kuri Yago Pondat ariko na hano kuri Yago TV Show mukomeze mumenyeke mukomeze mumenyeke ndababona ba big energy ndababona imihanda mwayanduje ndimo ndababona mukomeze rwose abo bantu nibakatumenyere nibakamenyere brand zacu ngo tuborohere twigire rero no kubanyarwanda bagize icyo batanga tubaza gushimira ba diaspora impamvu rero dushimiye mbere buri hari ukuntu ba diaspora batanga cyane kuruta bagenzi bacu turi kumwe nabo hano bagenzi bacu turi kumwe nabo hano bafite umutima wo gutanga ariko nta byinshi bafite byo gutanga ntabwo turimo kuba blaming imana ibaho umugisha ibongerere ku byo mufite abanyakigali mwese abanyarwanda mwese niyo wabarohereje 200 ibiceri niyo wabarohereje 100 niyo wabarohereje 1000 niyo wabarohereje 500 umva uwo ni umugisha ukomeye imana ikongerere niba waratanze 500 imana igukubire niba waratanze 1000 imana igukubire niba waratanze 5000 imana igukubire mu izina rya Yesu birakunda imana igukubire tubisubiyemo mu izina rya Yesu wowe watanze imana igukubire kandi guha umugisha nawe utaratanze ariko wakunze akazi ugakunda Rebecca imana iguha umugisha nuko imana iguha umugisha ubu tuvugana rero twicaranye na Rebecca amaze kwibika amagara abiri mashya hari nanda kiri mu nzira bayo iya no kwiga perime hari nandi magara kiri mu nzira ubu tuvugana arimo ariga moto urabyumva ariko umugisha we mu byibuka nibyo nari ndimo kumubwira kuri ubu umugisha we uri ku igare hanyuma ubu ngubu tuvugana twicaye muri office ya company ifite website yigisha ibijyanye n'amategeko yo mu muhanda birashoboka ko we kano kanya ufite igitekerezo cyo kwiga ibijyanye n'amategeko yo mu muhanda by'umwihariko utavuye mu rugo unyumve neza unyumve neza kampani bimeze gute tubwire kuri kampani kwanza dore wicaye muri ofisi ya kampani ntabwo mbyibuka ndabanza mbaze bose ntabwo mbyibuka ngo nimba ngo niza ziriyo uribuka kwanza izina rya kampani icyo nibuka ni perimerwa nimba ari za Lionette Aba mbyibuka da. Icyo nzuko ni muri Kigali yeti muri etage ya gatatu. Okay, nibakuzanire telefone, bakuzanire telefone irimo ayo makuru yose ugomba kuvuga. Ni kampani ikora ibijyanye n'iki kwanza? Igisha amategeko y'umuhanda. Igisha amategeko y'umuhanda. Bako approachinze gute? Ese wowe ugiye gukora n'iki nabo? Kugira ngo abantu barimo kora kino kigero banamenye ko umugisha ukirimo kwiyongera, wabonye abafatanya bikorwa, wabonye abaterankunga, kampani igiye gukorera iki? Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ngiye kwiga cake a ngiye kwiga moto ngiye kwiga amategeko y'umuhanda amategeko y'umuhanda narayize ngiye kwiga
ntuza nge kwiga uko ibigenga kugira ngo mbone A kugira ngo mbone nzabone perime ya A perime ya A ubu nzayongeza kuri F wow nukuvuga ngo nukongeza aho gusa nukuvuga ngo ariko nushaka kwiga kuri provisoire gutahera kuri provisoire byose biribo yego okay byose birimo hari video iri hano hari video iri hano itanga makuru yose yego ibijyanye n'urumbarare kubijyanye na no kwiga n'ubundi aya mategeko kampani yitwa imitwaro nuko byose bigomba kuba bingana tugiye kurebera hamwe rero kampani ikaba yitwa Zirionize Limited Primero kwa Larimenye azumbaze cyane kampani yitwa Zirionize Limited akaba ari kampani nubundi ikora ibijyanye no kwiga amategeko yo mara nta bindi bakugureba video nta bindi bakubwiye bibi nyamba ikindi kintu cyancumishije barashaka bo barashaka ko mva ku igare ariko ngakomeza ngafasha abagenzi banje bagikeneye amagare wow ngiye ngakomeza ngakoresha igare ariko nkariha abagenzi banje nkagira shop ukagira iduka ricuruza shop okay y'amagare shop y'amagare wow nicyo kampani y'amagare gufasha nicyo kampani giye gufasha congratulations ikatwa nti kugire congratulations in advance kandi we believe so ko bizacamo ko bizagenda neza wibona gute cyangwa bakimara kugira ko bagiye gukorera iduka ry'amagare wimvise gute ntabwo numvaga rukuri ntabwo ngenzi kubeshya cyangwa mvuze ko abakazi ngeye ntabwo njya ndeza ko cyangwa ngo nshime ibidashimika ntabwo nari nzi ko ari ukuri umva nkubwire rero ukwiye gutangira kujya wizera ariko yesu we ukanatura amagambo meza ku rurimi rwawe ukabyizera nyine akibimbwira ntabwo nari nzi ko ari byo yego abatekamutwe bamamagaye benshi cyane sibyo nawe rero akibimbwira mu magambo numvaga nyine ari amagambo tu ariko nkikimara kuza kumureba yago akanyishyurira igare atanze deni nkahita ngendana nanayifunikisha byaranshimishije noneho ikindi kintu uzi ko yambwiraga imishinga y'amagare abyandika kuri kiriya kintu kimeze nk'ikirahure mani na marikeri uzi ko nabibonaga muri ofisi abazungu b'iwacu muri sitoroteke babikoreshaga bari abakora muri ofisi bari mu nama sha bakabandikira hano kunoza turukotmbona noneho nanjye ari kunyandikira ndi ngenyine mana we ndavuga ni mana nyagasani ni muntu ki ndi muntu ukingewe ngewe Florence w'igakenye nubwo ndi uwa peke ku rukuta mani gutyo gutya amagare dore ukunda igare ni byiza turaguha shop y'amagare hayi nka da yakubwiye ko yitwa nde umuyobozi wa kampani amazina urayibuka ntabwo nyibuka ntabwo yibuka yaza kongera njye nireberaga niyumviraga amagare nta nubwo namubajije ngo witwa nde ambabarire ntabwo nigeze mbibuza ariko iyi telefone yiwe nanditseho kigali hanyuma kampani yitwa gute kampani Zirionize Limited Zirionize Limited. Yego. Okay. Hanyuma umuyobozi wa kampani ugomba kumenya izina rye. Reka tumushime. Dushimire umuyobozi wa Do. Wa Zirionize Limited. Yubawe kunekereza kangira uwa gaciro. Imana imuhe umugisha kandi Imana imwongerere kubera ko imishinga numvise bagufitiye iri ku rwego rwo hejuru. Iri ku rwego rwo hejuru. Uyu muntu witwa Rebecca yagiriwe umugisha uri ku rwego rwo hejuru. Mukomeze mu musengere. mukomeze mu mube hafi mukomeze mu muyobore kubera mwebwe nimuhurira mu mujyi wa Kigali akaba hari ibintu atarimo kumenya muyobore wimuseka yarabibabwiye mu kiganiro avuga ati ngewe ndi umunyacyaro ndi umuntu waturutse mu cyaro Kigali ntabwo nyibamo nibera ku muyumbu uretse kuba nyikoreramo ntabwo nyizi ejo cyangwa ejo bundi Rebecca nimuhura ukabona hari ibintu atarimo kumenya ntuzamuseke uzamwegere umufashe umugure Rebe ibintu utarimo kumenya ndere bikorwa gutya icyo kintu ndakibasabye nk'abanyarwanda kandi Rebecca rwose mureke tumushyigikire
numukozi numukozi akunda akazi ari sharp nageze hangaha muri no office boss wa company arambira ati uyu muntu twabonye ikigano cyo twiyemeza kumufasha kubera ko tubona ari umukozi twigeretse nk'inshuro 10 mana ehe ni bwa mbere nakandagira mu nzi geretse gute nubwo bwo navuga kuri convention ndahaze ariko nuguca inyuma ntago nahinjiye ubwa mbere nkandagiye mu nzi hanyuma ni ryari wemeye noneho ino company bari seriye cyatumye nizera ko ari seriye naje nicyagira nyishyuriye igare amaze kurinyishyurira mbona fashe marikeri aje gukora inama nk'iy'abazungu twakoranaga bakoreshaga aba ofisiye bakagarariye company ndavuga ni bw'inama idasanzwe ino nama ari kunkwaje nese mbona ariko akoze inama nk'iy'abazungu ariko yagowe kucyukunda rwinse kamana ntago kuguseka nuko myakunseka ntago ntago ndimo kuguseka ngiye ndimo ndaze kuburyo urimo kuvuga ati yahise nahise mbona agiye gukora inama akoze ko buri ukuri kuticumi none se tumubaze rebe inama y'abazungu n'iyabirabura itandukanye umva ngiye ndi kukubwiraho nabibonye abo birabura ntabo nabonye nakoranye n'abazungu bitwa Ari Victor hari Romani hari nabandi nakikibuka amazina nayo bonaga bari gukoresha inama abahagarariye Strotech urwanda akabiyo inama yabaga ari inama idasanzwe iyo yabaga ari isanzwe twese baraduhamagaraga n'abo ba ofisiye natwe bo muri production and construction tukajya hariya bakadukoresha inama ariko iyo bafataga igihe bari kwandika n'amarikeri ukandika ahantu urabisiba kongera kamera neza yabaga ari inama b'abazungu bari gukoresha abo bantu inama idasanzwe bwanjye rero ubibona kumwirabura ubibona kuri boss wa company hano mbibona kuri boss navuze ni okay ino nama ntisanzwe bwo nanjye si nsanzwe nibyo agiye kunkorera ntabwo bisanzwe wow mamugiranye inama nanjye inama twebwe rega inama rukokoma inama nama ni rukokoma nibwo watangiye se kwemera ko zionize abari serious nahise nicara ubundi nari nicaye gutya natangiye nicaye gutya nyihagera nkajya ndeba batarandeba iki ariko atangiye kwandika nicaye nifata gutya ndamukurikira sasa ndamutega na yombi ko mbona abonaga adasanzwe nabashimira cyane uyu munsi rero turimo turagana ku musozo biyemeje kugushyigikira no kugufasha bafite website ushobora kwigiraho harya website ni iyihe ni permis rwa nibyo ra okay niho ushobora kwigira amategeko kazi na byitwa ngo kiko ndi kumva naryibagiwe irihe ziriyo eh na urabyibagiwe ziriyo naiza limited okay hanyuma ushaka kwiga amategeko y'umuhanda waca kuri website n'ubundi ya Zionize ariyo permis rwa hanyuma ukaba wakwiga amategeko y'umuhanda utavuye mu rugo ugakoresha na telefone yawe ubaza na mwarimu abahari iyo ukitumvise uramubaza okay umva wamaze no gusobanukirwa na gahunda za kampani ntabwo akomana uramubaza ugasubira cyangwa ugasubira inyuma aho utumvise neza noneho cyangwa ukamubaza icyo ushaka gusobanukirwa nk'ukuntu nyine umuntu abaza ari mu ishuri cyangwa nko gutya nyine twicaranye ndi kukubaza icyo ntari kumva yego turimo turagana ku musozi w'ikiganiro dushimira umuntu wese wagize icyo atanga ku buzima bwa Mbonye Umugisha Rebecca waba waratanze amafaranga waba waratanze ibikoresho waba waratanze igare Imana iguhe umugisha hanyuma ushobora no kuba waratanze amasengesho Imana iguhe umugisha birashoboka ko utabonye icyo gutanga gifatika ariko ukamwifuriza ibyiza Imana iguhe umugisha twinjiye mu tuntu n'utundi ni agace gasoza ikiganiro cy'uyu munsi nk'uko twabivuze tubibwira abadukurikiye guhera tugitangira twirirwanye na Rebecca umunsi wose kuva ku Muyumba hatuye kujya ikarama ahitwa Norvege hari Nyamirambo ruguru kugeza Kigali Hate ari naho turi uyu munsi cyangwa se ino saha niho turi turi muri office ya company yitwa Zionize Limited ni company yigisha ibijyanye n'umuhanda amategeko yo mu muhanda hanyuma mu tuntu n'utundi umugabo wawe nyuma yo kubona ikiganiro mubanye gute umugabo wawe nyuma yo kubona hari abantu barimo kugushyigikira mubanye gute mo bebe eh
ariko reka nkubwire yago nubundi nyine twatubanye neza pe twatubanye neza ariko wajya ngo ndagahinjo yes we mwa mugabo wanje nubundi guteta ako kabizi ni ukagenewe rya umugabo wawe ubone wenyine ubunatinze gutaha ariko mukanya ngiye kugenda nihuta gusa ikintu nanye mubwira ndi hano nzamuhesha agaciro nzamwubaha mana yanjye we yubahwe umugabo wawe yubahwe ikindi kintu nshaka kukongeraho mbwira abantu pe abantu mwabagabo mwe muri kunereta rwose pe ndi umugabo ndi umumama ndubatse njyewe nubwo mutazana uwo mu bigutiya yamenye ko ndi intare y'ingore umugabo wanjye yantoje kuba naba intare igihe adahari ngo abanye n'umufundi wabyigiye ariko yantoje uko ngomba kwitabara igihe ntewe mutazambaye bara mu bigutiya mukagira ngo no mu mutwe ndi ibigutiya witabaza iki ndi umukaratiko dukeya muri siporo yaratunyigishije ati dore hari igihe yego wiseka ariko yuzanye mu bintu byo gusekana ureka nisekere rebe ntabwo njya nseka njyewe mbabaye nseka nishimye rero nuzajya ubona nsetse jya ukigikira undeke nisekere ntabwo nseka mbabaye yego reka nkubwire wenda impamvu wari guseka ni uko utarashaka hari ukuntu umujura agutera hari ukuntu umugabo wawe agenda nuko twebwe agenda mu kazi akararayo akaza nk'ejo cyane cyane nk'abafundi nimba no ku bandi ariko bameze ntago mbizi hari igihe umugabo agufata ku ngufu njyewe nta mugabo wamfata ku ngufu reka kubera iki njyewe nta mugabo wamfata ku ngufu kubera iki shao niba ari n'uwo bitekerezaga twakureho ngendi jetiri w'umugore mani wanyibeshyagaho mfite umugabo wanjye ndamukunda ndamwubaha yambyereye abahungu beza ntabwo ari amabogari cyane ariko bazaba amabogari kubera mo bebe ni iki kintu cyabaye mu muryango kidasanzwe nyuma y'uko dukoze ikiganiro kuba iki kintu nticyahabaga kibayeho kubera kino kiganiro mana yanjye umugabo wanjye asigaye ataha kare mbere hari ukuntu yatindagaho gake yari kuba ntabwo naryama ataraza abana bameze gute ngo wanjye bameze neza barishimye mana yanjye uyu munsi abanyonzi bagenzi bawe noneho iyo ubanyuzeho iyo urimo kuganira bakuganiriza iki bakubwira iki ntabwo ngo ndarenze wageze kwa yago sikayo urenze zaduhe nimero ye nababwiye ni muzajye nimufolowinge mukande sabusikarayibu komenti icumi za mbere ushyiremo komenti yawe nubikora inshuro ngena hari abantu rero bambonye gutya bagira ngo ndinsibika bagira ngo nambuga nkoranyambaga ngira njyewe mu 2018 nakinaga triatoro hano kuri stade amahoro sari muriya w'umusifuzi twakoranaga siporo uretse ko akunda gukora wenyine yabaga ari impande yacu dufite koci nawe wavuye kure rero 2018 njyewe abasitari mbakurikirana nimereye gutya hari izindi sitori rero utaradusheringa ugomba kuzaduha pe ndumva hari ibindi meze gutya bigasohoka nkareba kandi reka nkubwire yego urebe n'ikindi kintu ntukavuge ibintu byo kuvuga nabi ku mbuga nkoranyambaga njye byarambabaje hari umuntu uba wifitiye agatelefone ke yigura 20,000 akagura ka interinete ka desa cyangwa akagura k'ukwezi akanda sabusikarayibu njyewe ubaha umuntu wakanze sabusikarayibu ubaha umuntu wakoze foro ujyaho njye ndi kubivuga muri rusange ndabizi neza ko hano hantu turi kuri iyi mikoro ari ukubwira abantu benshi nabonye abantu benshi pe ariko jya wubaha umuntu agiye asanzeho ibitotsi agiye barabizi ariko barabizi niyo mpamvu nanjye najya mpagarika nyine ibyiza agiye asanzeho ibitotsi ese uriya muntu uri gutuka uzi neza ko nusohoka uri bukogereza imodoka ari umufana we nayoza akayitobora ntabwo uzarira uriya uvuga nabi abamukunda ntabwo bazi aho urajya kuri resitora urajya hehe mu kanya ukavuga ngo uri intare y'ingore ntabwo uba uri intare y'ingore
cyangwa ntago uburinye no kubagabo ntago buri umugabo nyine wa nyawe wa danje niba ujyahurira kuvuga umuntu nabibona nuravuga kunenga nibyiza pe kunenga bitagenda neza ni sawa akuvuga izina ry'umuntu ibyo wabuhereye kuri message zakurikiye kuri ya video twafashe abantu bakavuga ngafite irari ngo Rebecca ngafite irari njyewe ndagira irari se niki niki ngira barabizi ngaho babwiza ukuri bamenye ko ntarari wari ufite rwose nabonye bakwihaye nge narari ngira nabonye ari nabanditse ngo batazambona no muri ibi bigutiye noneho na nabarabure rebi harabanditse ngo ubungubungu uyu nawe ngo yagagiye kumutera inda ngo ubungubungu uyu nguyu ngo yabona wagiye kumusaba nge nabwe nge ndi ntare y'ingore nanzi kwigwanaho umva wait umva ngo mbwire nzi kwigwanaho mu buryo bwo gukora nzi kwirwanaho mu buryo bwa jetri rukova kandi niburi ntare nyine ugomba kuba intare nage ntara ro kuvuga amagambo yago ntago yo kubeshya n'ubundi nakubwije ukuri ngiyewe nta mugabo wagufata ku ngufu nta mugabo wamfata ku ngufu ariko hari abarimo kugutereta ukaburimo no baribeshye kere nababwiye ku neza hari nako mbwira ngo zansanga naha ngo nkungurire iki n'iki ngo dusangire ngo iki n'ibiki umva ngiyewe burana nge ntago ndi bari abakobwa yisiga backup yarangiza akitotobeka kwishyura yarangiza agahamagara ngo arosheri ngo nyoherereza tiki ngo niba atayimwoherereje ngo ubwo ngubwo nagarongera kumwita sheri nge ntago ndi uwo nguwo na sheri wanjye wenda nanjye n'iki n'iki twagiraga tutari twana abana ariko ntabwo nigeze ngiye mwakatike ngo njye kumusura kandi nabaga nzi neza ko hari ibindi bintu byiza zankorera tugiye gusoreza kuri iki kibazo buriya ubwamamare bwose bugira kasi ubwamamare bwose cyangwa se ibintu bijyanye no kwamamara k'umusitari bigira ikintu kimeze nk'umuvumo ibintu bimeze nk'akasi imyaku ibintu nk'ibyo iyo utari umuntu usenga iyo utari umuntu wizera imana iyo utari umuntu wavutse bwa kabiri cyangwa se wemera umwami yesu nk'umukiza wacu iyo utaragera kuri urwo rugero rero hari imyambi hari imitego ya satani kugeraho hari ibikugeraho nk'ikiganiro twakoranye cyaramamaye ndagira ngo tubwire nk'ikintu cyakubayeho kitari cyiza uvuga uti iki ni ikintu cyabayeho kubera ko nagiye kuri ya gotivi show ibyiza nibyo byinshi ari nabyo duha agaciro cyane ariko reka turebe na cya kintu noneho cyakubayeho kikakubabaza kuko uyu muntu arambabaje cyangwa arampemukiye cyangwa uyu muntu agize niki cyakubayeho ikintu cyambabaje cya mbere ni umuntu wambwiye ngo nakugira irari ngo nindaga kugufata ngo ninda kiri cya kabiri nabonye abagabo biyubashye tukashitana atangiye kunereta mama ngo nguhe amafaranga ngenda akora umugore ukora ejo bundi nari ndi ahantu kuri ku irembo mbona umugore mwiza cyane arifotoje pasiporo sengisa arangije ngaro sheri barangije kumfotora nyishyurira wa mugore we umugore usaba akantu kose ngo arosheri kandi naho ari wenda abafite amamodoka atwaye imodoka abagenda mu muhanda abakora kandi utundi tuzi dutandukanye ngo arosheri ngo umuriro urashize ngo arosheri ngo umunyu urashize cyane kuri pe yago ntabwo mfite imbaraga zo gukora ikinyonzi ngo mbese ngo ndi uwa danje ariko uriya mujama yangezeho maze gukorera ibihumbi bibiri ntabwo ari uko umugabo wanjye atayamo ariko ngiwe hari igihe umugabo agira ikibazo kabone niba mwamukomeye ariko hari ibintu utagomba gusaba umugabo hari ukuntu hari umugabo umugore we hari umugore umugabo wagira ikibazo abagabo ni bo njye nibo mbona bakunda guhura n'ibibazo kenshi agira ikibazo bagatangira kwandavura mu bisaza muri ba bantu bamutereta kandi hazajya umugore ukubeshya ngo ntabwo bamutereta umugore uzakubwira ngo ntabwo bamutereta azaba ari kukugajya kugira ngo utabimenya ngo ukamurakarira umva abe umuyede ateretwa n'abafundi abe umuki nanjye banyonza ari igihe banyiyongoza ariko agaciro icy'ingenzi ni ukumenya agaciro k'uwo agushatse ikibazo nta kintu yakoze cyo kukavaringa abana be tayari babandi nyine bahita bamuveyuka ariko njye ntabwo nta muntu wamveyuka njyewe ntabwo byakunda tugushimire cyane ku nama unatanze ikomeye cyane ku babyeyi by'umwihariko ababyeyi b'abamama hari ikintu bigiyemo hano ndetse n'abagabo kandi barimo kugutereta nabo bahise biga hari icyo bakubiyemo reka niba bashaka ko mberekaho gatoya uberekaho iki ku cyo bantuje
karate koko yo ke mbwa wanje yarantuje ndakanda namushimira numuhanga cyane wow dusoza rero message yawe cyangwa ubutumwa bwawe ku bantu bose bagize icyo batanga ku bantu bose bakunze akazi kawe bakagushyigikira ku bantu bose uyu munsi bavuga bati uyu mugore ntabwo asanzwe umugore ushaka guheka kwigara abagabo agatwara abagabo kandi abantu babumva ko kano kazi ari akabagabo nta mugore wagakora uyu munsi kaburi proud y'umugabo wawe uvuga uti aho tuvuye naho tugeze hari ikigaragara tumaze kugeraho message yawe ubutumwa bwawe hanyuma tugane ku musozo dushimira abantu bose bagufashije dushimire iyi company igiye kukwitaho ibisigaye bazakomeza kubibona zakomeza kuganira nawe tuzana gusura mu rugo tuze no kureba n'umugabo nawe tunamushimire ko yagukunze kandi akapira mwakazanye akapira mwakazanye buriya next time tuzakora ikiganiro kambaye uzabamba agapira ka company yitwa Zirionize Limited. Ubutumwa bwa hanyuma tugane ku musozo. Ubutumwa bwanjye mbere na mbere ndabashimira, bwa kabiri ndishimye, ntabwo washima utishimye, ndabashimira cyane, narakoze kumfasha, narakoze kunshyigikira, mva, ndi kubibona ijana ku ijana ko munshyigikiye, nanjye isezerano nabaye nuko ntazabatenguha, ntabwo nzaba umugore, mva, aho nzagera hose, uko nzabaho hose, abafana banjye nabonye njye nandwa n'abafana banjye n'abakunzi banjye mva n'abantu biyubashye mugumye mwiyubahe ushaka kuduca mu rihumye nzajya nza mugaye mu byumva ntabwo nzigera mbatati ntabwo nzatatira igihango ngo twagiranye icyatumye munkunda ni ukuri ko Imana nzagumya ngikavaringe paka ndabashimiye cyane ndabakunda Imana yo mwijuru niyuze urukundo mbakunda ni kampani ndayishimiye cyane kumara gufata agaciro umuntu nka Florence w'igakenye wo muri yabazira we kamwe ngo nakorane na kampani ni ibintu bitangaje nibyo gushimirwa Imana sibye Imana yonyine yo mwijuru na undi mwana w'umuntu wabikora ciao ciao